What's going on, guys? This is your man CPFN. Ngira ngo mumaje kubimenyera ko buri cyumweru kwa gatanu ngomba kubahereza video nshyashya, isomo rishyashya. Isomo tugiye kwiga, tugiye kureba uko bakora hologram. Tugiye kureba se bikorwa gute mu byukuri, bigenda bite. Ndagusaba kudacikwa n'akantu na gato mu byukuri, kuko video y'uno munsi n'ibindi bindi. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, ibuka gukora subscribe, like, comment nimba hari ibyo ubona tuba twakoze ukabona turi kubikora mu buryo wenda utari kwishimira, kuko ni mwebwe naje gukorera, ni mwebwe naje kwigisha, ni mwe naje gufasha. So nundeka rero nkasimbuka nkakomeza ibintu ndi kukubwira utari kubyumva, nanone bizaba bimeze nkaho ntacyo ndi gukoresha. So, nimba ubona hari akantu utari kubona neza, nimba hari inama ubona wanyungura kugira ngo birusheho kuba perfect, jya muri comment unyandikire umbwire uti next time wabigenza gutya. Ngira ngo abajya batera comment mujya mubona ko mpita mbasubiza byihuse. Hari abamaze iminsi banyandikira inbox bambwira ko babonye video yanjye ya mbere ariko izindi zikurikiyeho barazibuze. Ikibazo kiba kiri aho ni ukuba uba warebye video ikakuryohera ariko ukibagirwa gukora subscribe. Iyo udakoze subscribe rero izindi zikurikiyeho ntabwo ushobora kuzibona. Kugira ngo ukemure icyo kibazo, video zose nzajya nshyiraho uzajya uhita uzibona. Kora subscribe nshuti yanjye, ikora ukibyibuka, kanda kuri iryo jambo ry'umutuku ryanditseho subscribe, kandi nako kazogera kugira ngo notification zizajye zikugereraho igihe ubone ko naprodinze video. So reka nizere ko mwamaze kubikora, reka dutangire isomo ryacu. Yes, uraza icyo wakoze ukora screen recording ya telefone yawe, ukarecordinga video ushaka ko uza kuza gukoresha. Uraza ukajya muri effect, ukandikamo effect yitwa crop. Crop urayifata ukayidropinga kuri video yawe ya indi wa recording ukoresheje telefone. Iyo urangije kuyidropingaho uraza ugakropinga parti yo hejuru iriya ubona iriho amasaha, iriya ubona iriho ama battery yerekana battery charge, turiya duce nyine udukuraho ntibize kugaragara ko ari screen recording wakoze. Turaza tujye kuri graphics. Nitujya kuri graphics baduhe new layer ritemo rectangle. Urabona ko hariho akantu ka orange kazanye na application nakoresha ndi kurecording screen yanjye, kandi kari akantu ntabwo turi bugakeneremo kuko nta kintu gasobanuye mu by'ukuri. Turaza tukamasking ibingibi byo ntabwo nabitindaho kuko mu masomo yabanjije nabibigishijeho, nabigishe guhisha ikintu utifuza ko cyagaragara muri video yawe. Uraza ugakora zoom, urazuminga video yawe kugira ngo ubone neza ibyo uri kumasking. Urangije rero gukora kumasking tujya muri graphics. Bakaduha aho turi buhindurire color. Nyihe kara n'ubundi isa n'uriya mweru aho kari akantu kari.
layer washizeho yurangije urayikurura ukayiringaniza na video yawe uraziselectinga right click hanyuma next ni ukugira ngo izo video zawe zijye mu kintu kimwe zireke gukomeza kuba zigerekeranye icyo bigufasha ni ukugira ngo nukurura video imwe itaza gusiga indi ya ereri washakaga guhisha n'ubundi kaza kugaragaramo urazinestinga rero kugira ngo bijye mu kintu kimwe. Njiza ukajya kuri motion position kazamura hirya ahushaka donc uyiringaniza bitewe na ushaka ko ibintu byawe bike ibi byose twabirebyeho uburyo bakoresha ziriya motion position scales uburyo zikoresha byose twabirebyeho wareba mu masomo yabanjije mba naragiye mbigarukaho. Ahangaha mubona ino video yanjye nayicagaguye nayo ngerageza kuyihuza nuko ndi kwactingisha urutoki. Iyo urangije kubinestinga ikintu ukora uhituza muri effect ugashyiraho effect yitwa RGB. RGB ikigufasha no guhindura amakara. Ushobora kuyihindura ubururu, ushobora kuyihindura icyatsi, ushobora kuyihindura donc ibarushaka n'iryo ushyiraho. Ahangaha ntago nkubwiye ngo uzajya ukoresha ubururu cyangwa se uzajya ukoresha umutuku. Ahangaho bizajya biterwa wowe n'ibara ukeneye. Icyo njye nkora ni ukukwereka aho amabara wayahindurira no kukurangira aho amabara wayakura. Tugaruka muri effect tugashyiraho effect yitwa wave warp. Twarangiza tukaza tukakora smooth. Wave warp ikigufasha ni ukugira ngo ufashe nyine kuhindura video yawe kuko uraza kuza kuyirebesha donc ibintu byabize gukomeza ibikipinga iyo bize gukomeza bimeze nkuko byari bimeze aho wabirebesha hose bize kugaragara nkuko byari bimeze donc igende ihindura ya video yawe mu buryo bitagaragara ko ari video wa recording. Turagaruka muri effect dushyiraho effect yitwa alpha glow. Glow ushyiraho ijana brightness ushyiraho ijana na gatatu. Kara tuba duhinduye iriya kara tuba duhinduye urumuri telefoni rekura effect ya 3D igufasha guhindura noneho position zose ushaka ko video yawe ireba mu bitewe n'ukuntu nawe umeze wactinze umeze nyine uyirebesha muri position zose ushaka. Ahantu muba muri kubona ndi kwihutisha ni uko mba ngira ngo bitarambirana isomo ritaza kurambirana ritaza kuba rirerire.
iyo turangije video yacu turayiduplicating ikaba ebyiri imwe tukayishyira hejuru y'indi hanyuma mite nanayigira car dodge izi opacity no uzishyiraho bitewe nuko ushaka ku ibintu bya bigaragara iyo turangije ibintu ita dushyiraho indi effect yitwa Gaussian blur. Isomo ryacu rirarangiye wajya kubibona bikorwa mu mafilme mu video clips ukabona ni maji ukibaza uburyo babikora bya gucanzo ngirango wabibonye ko byoroshye nizere ko bizakorohera n'ujya kubikora nkwibutsa gukora subscribe kugira ngo nishyira hani masomo uzajya uhita uyabonera igihe bitarinze kukugora ujya gusearching kora like share ku bandi bantu bawuzi ko bakunda uno mwuga kugira ngo nabo bibagereho reka mbasezere. Wow.